Urabeho, urabeho mama, urabeho rukundo, urabeho nshuti yanjye. Ngaho ngwino wemeye kumuhara, ngaho ngwino wasezeranije kumusiga, ngwino wigendere inshuti y'amagana. Ngaho genda useke wize igure inshuti yanyu, usanze ugukunda byahize, kandi usanze ukunda uw'Imana yakuremeye. Ngaho useke wiziguye, ngaho kebuka urebe irya nshuti yawe ikurutira byose. Papa mwiza, nshego rwiza rw'abahizi, ngaho nsezera ngende, ngaho papa nsezera ngende, ntago mpaze urukundo, ntago mpaze ibyiza wangabiye, insanzu nkunda umugisha. Ngaho sezera inshuti zawe n'urungano, ubambwirire kugiye mwiza wanjye. Amashyi menshi n'impundu kugira ngo ahunde adahogora. Ayo mashyi ko numva agirwa ku mashyira, turayakuraho amashyi ya Kirafurika. Nimurangamire umukuru wanjye, nimumwakizanye ayo mashyi menshi, nimumurangamire avuka, nimuvuze impundu. Iyo asanze zivuge urwunge, nimumurangamire. Diyodoni yantumye ngo igiti ntikizakwica azagitema gicane, ngo ikara ntirizakotsa azarisukaho amazi. Dore usanze ugukunda uw'Imana yaguhitiyemo, nimumurangamire, nimurangamire umukuru wawe, nimumwakirizanye ayo mashyi menshi, nimumurangamire. Miryango yombi nimuvuze impundu. Ubugira kabiri nimuzisubiremo, ubugira gatatu nimuziririkize rwose, nimumurangamire. Data umubyeyi mwegere ijuru, mwakire Teddy uzageze mu gitaramo, murakagira Imana. Urakoze umusangiza w'amagambo. Urabeho.